uburambe nicyo kibazo. Uburambe ni n'ikibazo ahubwo gikomeye cyane na leta ikwiriye kureba ubyibuze. Yitwa Bwana Samuel yarangije amashuri abura akazi gahuye n'amasomo yamaze imyaka akurikirana kubw'amaburakindi ngo yaje gushakira ubuzima mu mujyi wa Kigali. We n'urundi rubyiruko rwarangije amashuri ariko rukabura akazi bagaragaza ko ingingo y'uburambe mu kazi ari nayo ntandaro yo guheranwa n'ubushomeri. Ushaka ko ufite amanota yego ariko amanota hano hanze siyo bakeneye. Ubwo burambe rero iyo isa inkatwe tuba tuvuye mu mashuri tugiye gushakira ubumenyi hanze bundi batwima amahirwe. Ese ubwo burambe uzawutanga n'akazi wabonye. Sasa iyo ujye nko muri kampani bakubwira ngo twego turashaka abakozi bakafisha bagasiriga itangazo turashaka umukozi ariko abakozi bafite ngo burambe bw'imyaka 5 mu kazi. Ubwo niho aruturuka ya ruswa harimo itonisha niho ngiye mbifata nk'umuntu utarakabona niko ngiye mbifata umuntu utarabona akazi dutekereza byinshi. Itangazo ryose muyo numvishije hazamo ikintu cyitwa uburambe. Ngiye mbona ari nko kuvuga ngo ubwo wakoze ni uzagumya gukora naho utarakora we ntagupfa kukabona ntibizashoboka kuko ubwo burambe ntashuri riri hari ribwigisha nuko bakazi twakabonye. Igihe rero mbere yo kubona akazi bisaba ko ufite bwa burambe wese ubwo urumva byagenda bite. Iyi ngingo y'uburambe mu kazi urubyiruko ruvuga iyo narebye mu matangazo y'akazi usanga ariko bimeze. Ahenshi uburambe mu kazi buratangirira ku mwaka umwe. Kubw'uburemere bw'iki kibazo uru rubyiruko rusanga iki ari cyo gihe cyo gukuraho burundu ingingo yitwa uburambe mu kazi. Baduha amahirwe tubereke ko ubwo burambe nubwo tutabufite muri iyo myaka bakeneye avango barashaka umuntu wakoze iki n'iki. Tubereke ko hari icyo dushoboye. Tangwe uburenganzira bavuga ngo ibintu by'uburambe biveho. Ba applying abona akazi bakabone ariko raho umuntu uburambe tuzasanga ni babasaza zo kuza kutiyobora ko nafite igihe kirekire mu kazi ka buri munsi. Naho twebwe turangije tuzabona uburambe gute? Bajya bara kuri stage umuntu yakoze kuko nawe aba yaramaze kurangiza noneho bakareba kuri ya stage yakoze uko yitwaye akabura ibyo baheraho. Cyangwa se bakabati bo dushyize ikigo cyigisha uburambe ariko simbizi ko byashoboka. Ubwo nayibaze akazi kari mu Rwanda kose ubwo icyo kigo cyangana gitese. Kuri ingingo ikomeje gufatwa nk'imbarutso y'ubushomeri ku rubyiruko rurangiza amashuri y'ibyiciro bitandukanye, urugaga rw'amasendika y'abakozi mu Rwanda Sestral ruremeza ko rugiye kubikoraho ubuvugizi. Bwana Biraboneye Afrique niwe munyamabanga mukuru wa Sestral. Umunsi mpuzamahanga w'umurimo nicyo twari twagishyizemo ko hakwiye kurebwa ko leta yafasha muri private sector gutunganya umurimo, ariko birumvikana ko ushobora kuba gikurikiranye nk'icyo cyonyine. Igisubizo cyacyo twagishaka rero muri ibyo byose naremaze kubwira. Tubibizeze cyane twumve ko ari ikibazo gikomeye kandi ikibazo kidashobora guhabwa intebe hangaha muri iki gihugu. Niba dushaka ko umurimo ikorwa, niba dushaka ko urubyiruko rubona imirimo, ibyo ngibyo nta muntu wabishyigikira. Naho ku ruhande rwa Minisiteri ishinzwe abakozi ba leta n'umurimo yo yatubwiye ko igiye gushyira ingufu zikomeye ku nzego zigifite uburambe mu byo bagenderaho bashaka abakozi. Bwana Mwambari Faustin ashinzwe umurimo muri iyi minisiteri. Gukomeza gukorana n'inzego z'abikorera kugira ngo bajye ubwo bagira uruhare mu gufasha bari abantu kugira experience. Ni ibintu y'abantu bakora mu buryo buhoro. Yes. Mu nzego za leta byaba byubahirizwa 100%. Navuga yego kuko urumva itegeko ririho umuntu utaryubahiriza bwo yakurikiranwa n'amategeko. Naho ku bwa Dr. Bihira Canisius wikorera ku giti cye akaba n'umuhanga mu bukungu wagaragaza ko urwego rw'uburezi mu Rwanda rugomba gufata iya mbere mu gushaka umuti w'iki kibazo. Uburambe ku kazi rero nta muntu waburwanya ahubwo nibwo tukeneye, ahubwo ibigo by'amashuri, minisiteri irebana n'uburezi, inzego zirebana n'uburezi bagombye gutoza abanyeshuri bakarangiza bazi umurimo ndetse bakarangiza baranitoje bafite bwa burambe ku kazi nibura bw'umwaka. Urabona byakorwa bite? Uko mbona byakorwa nuko bavugurura uburezi ntihagire umunyeshuri urangiza atazi icyo gukora. Tekereza nawe umuntu urangije kwigisha atazi nuko bandika ku kibaho. N'ubwingingo ikomeje kuba inzitizi ku bashaka akazi. Guverinoma y'u Rwanda igaragaza ko ifite ubushobozi bwo gutanga akazi ku bantu batarenze 2% by'abanyeshuri barangiza amashuri buri mwaka. Ibi bikurikirwa n'imvugo yo kwihangira imirimo. Ariko urubyiruko rurangiza amashuri rukavuga ko idashoboka kubera ko ngo basaba igishoro kitari gito. Kandi ngo basohoka mu mashuri amasambu n'amatungo yabo byaragurishijwe kugira ngo bakunde barangiza amasomo. Ikindi ngo n'ibigo byahawe inshingano zo kubafasha imikorere yabyo ngo ibamo amacenga akomeye. Kubw'ibyo ngo kugeza uyu munsi nta buhungiro bafite, ariko ngo amakiriro bayateze ku mubyeyi witwa leta.